sheri ubwo kibi nibiki buri munsi buri gitondo buri sanga he baza kwishyuza abantu basimburana hangaha ngo uwo mu kabari ngo habe imyenda ngo watahanye ngo amavide y'abandi urambona bino ntari biki koko nirwa sibaho sanyi muri shindwe usakuza uvuga gutyo ngo baza kunyishyuza ibi byose si wo bizanye nk'ubi isukari iyi sukari maze kingana iki ndebera nawe ese uragira ngo irobo y'isukari waguze imara igihe kingana iki ugira ngo irobo y'isukari waguze imara igihe kingana iki koko utaraza hanga hari ikibazo nagiraga sinyatsi wanzaniye ninjye wakuzaniye inyatsi ninjye nkohereza kujya mu kabari kwikopesha amadeni ninjye wakuzaniye inyatsi ninjye watumye bakwirukana ku kazi ntiwari ufite akazi keza kubera ko uri guteka imitwe kuri bosi wawe utuma kwirukana ninjye watumye ugira amanyanga none usigabirirwa muri quartier ukina biyari ukina za betting wirirwa mu biryabarezi umuntu nk'umugabo muri quartier baguciye amazi nta gaciro gifite none ngo ninjye wakuzaniye inyatsi nawe ubwawe uri inyatsi ngo uri inyatsi nawe ubwawe njyawe ndi inyatsi uri inyatsi iyo manganya yatagira umuntu utubizamo ijisho sibyo je imanganya ngaho ukomeza urire si bene wanyu baje bravo neza bro ni karibu yeweka mwakoze cyane kudusura rwose siko mwaturuse twe duheruka iwanyu kera ariko natwe ubutaha tuzabatungura none se Karame uyu mukobwa ko ntamumenye uyu mukobwa ni umuturanyi wacu harya neza gakeya umanutse munsi y'urugo ari umukecuru duhana imbibi ku rutoki hepfo wa mukecuru witwa Suzana ndumva umwibuka hari cyagiye mwari mukumwe ni wa wundi wamaye amata se uwo nguwo harya hepfo mu rudogo yewe muzamunshimire rwose ese ko yampaye amata ubutaha ninza nanjye nzamupfunyikira kandi ariko muzibuke mu munsi uhurize niko ti mama Para kuki mutazanye mama wanjye ari mu bihe by'isarura ibishyimbo byari byeze buri ubutaha tuzazana bose ntimuzamusige ntago twamusiga ubutaha tuzazana ko Sherine usi abashyitsi wowe urabona turaguma kwicarana gutya reka ndebe ko mbagenza kiravuba nkuba bene wanyu buhuruza ububazana no kugira ngo bigende bite uzi nibazo twifitiye nta kintu na kimwe kiri mu rugo ubushaka kuvuga ko n'abavandimwe wanjye tabashaka ko bangeraho umva nkubwire izi nyama nazibaza ni inusu nta wundi muntu ugomba kuzijya ushaka kumbwira ko ngiye kwabura isose yonyine hakazamo inyama imwe yawe yonyine cyane rwose none se bazihashye
hantu uransuzuguje wa mugabo we, uransuzuguje kandi ubyumve. Basi se waretse nkarura isosi yonyine twese tukarya isosi. umva mubwire izi nyama nari nazibaze urumva nsanga zishobora kutumaza iminsi ibiri turwana n'uburisho. Basi wakubashye basaza abantu. ariko nawe ntukashokoze cyane utazatuma nkumerera nabi. Akushi urantara kunsuzuguza. Basi reka narura isosi gusa twese turya isosi nayo nturya inyama. barazirya baziguze nijye ugomba kuzirya nka nyir'urugo abandi simbishingiye. Genda mba hejuru gusa uragaragaye pe. Nawe umva bazagenda bavuga uko nashatse. izo nyama nijye ugomba kuzirya cyane. Isubwiyo ni indara. Si basaza banjye. Buretse. esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi. izindi zagiye umaze nabi se hasubiremo rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi cumi n'imwe. ebyiri yazishyize arambura. bimaze kubasanga he isaha ya ducumbura urugendo asa ndabona ari kwigira imbere ko se twatavuye bofu kandi kantu reka si ngaho se reka bofu tumubwira kandi kandi icupa rimwe nyinshi umugabo rusine wumva si gende tumuhaye nanjye ndabonera umva kugira baramu bawe beza sha.
zimazeyo irasiriye rwose kana iyi mbwa ngiye kuyica ndayikatakata ibice za nyama zose iraziriye igenda urebe ukuntu ibigenza ngo iki wanze ko nzigaburira abavandimwe none n'imbwa iziriye ndanishimye cyane ahubwo ndishimye kubera ubugegera bwawe ufite umva bwa bugoryi bwawe imbwa utakiza umuryango none mu kuvuga gutyo nako nabanyihohoteye we wari uzi habaye iyo ugenda ukazicunga njye ntabwo ndi umucunzi w'inyama zawe urazigura ukazirya wenyine kandi nawe mana gushaka umugore nkawe ni ukugendesha umugore utazi gufunga umuryango akabikira imbwa iyi mbwa ndanayirenga